bahaye ikaze. Ni wa muhungu wanyu usanzwe uhereza amakuru ndetse n'ibiganiro byagiye bivumburwa. Aka kanya tuvugana ambazaniye inkuru iteye ubwoba kandi izabasha kuba yagirwaho. Mu gihugu cyo mu Buhindi, iyo umuntu apfuye ntabwo bahita bamushingura kubera ko ubutaka bwabaye bwinshi bukabasha kuba bwakuzura. Abantu bakaba babura aho batura, ahubwo bagafata amazu bakayagereka hejuru y'izindi nzu kugira ngo buri umwe wese abashe kuba yabona aho atura, bitewe n'uburyo ubutaka bwabashe kuba bwaba bukeya kubera abaturage benshi. Ariko ntibivuze yuko umuntu yapfuye ntabwo bacukura icyobo ngo bamushingure, bitewe n'uburyo ubutaka bwabashe kuba bwaba bukeya mu gihugu cyo mu Buhindi. Iyo upfuye baragufata bagahita bagutwika, ntabwo babasha kuba bagushingura. Umuryango wawe ukabasha kuba wasezera bakagushyira ahantu hafite inkwi nyinshi, bakabasha kuba bagutwika. Ubundi umuryango wawe ugafata ivu akaba ariwo bagenda bakwibukiraho. Ariko ubu ngubu tuvugana mbahaye ikaze, nitwa Didier. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto subscribe ukandi no kunzogera kugira ngo video zose tubashe kuba twakora zitazabageraho muri ako kanya. Ndabakunda cyane. Ariko aka kanya tuvugana muri 2026 mu gihugu cy'u Rwanda, abashakashatsi bakaba bari gukora ubushakashatsi bwo kubasha kuba abajya batwika imirambo mu gihugu cy'u Rwanda, aho kugira ngo bagushingure bahite bagutwika kugira ngo ubutaka butabashe kuba bwaba bukeya, abantu bakazabura aho babasha kuba batura, bakabura aho batura ndetse igihugu kikabamo akajagari. Ariko uyu mwanzuro ntabwo uremezwa neza, ariko usibye ko bari kubasha kuba bawutegura kugira ngo uzashyirwe mu bikorwa. Niba umuntu apfuye ako kanya ntibihutire gucukura ibyobo wabashe kuba bamushingura, ahubwo bawutegure neza, abundi bahite babatwika. Umuryango wawe ukabasha kuba wasigarana ivu ugomba kujya ukwibukiraho, ariko babashe kuba bagutwika kugira ngo batabasha kuba abangiriza ubutaka bitewe n'abaturage benshi bari ku isi, kubera ko n'ubundi umuntu iyo yapfuye biba byarangiye, ariko uba usigaranye agaciro cyane n'usigaye ku isi. Ndabakunda cyane. Mbibutse niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto subscribe kugira ngo igihe dukoze video zijye zihita zikugeraho ako kanya nka notification. Ndabakunda cyane. Thank you very much. Ni Didier wanyu bakunda. Mbahaye ikaze.